inshuti zanjye zirambwira ziti kuki utagira inshuti y'umukobwa. Ndababwira nti tuzahe twinywera itabi, twinywera ibyeri, twinywere ikigage, twinywera urwagwa, twinywera urumogi, ariko ibijyanye n'abakobwa ntakagira umuntu binjyanamo, simbikunda. Baratangira baramwaza bavuga bati ntago uba muzima. Bivuze muri make, ariko ubwo murumva icyo bari bashatse kuvuga. Noneho bageza mu gihe bampakato, barambwira ngo ntituzongera kuba inshuti, ntituzongera kugendana no gusangira, kubera ko ntagira inshuti y'umukobwa. Ubwo wenda ngo naba ngenda mvuga ngo ibyo bakora, kuko ingeso zabo nyinshi mbi nabaga nzibona, nabaga nzizi. Nyuma yaho rero nza kugira isoni zo kubaho ndi mu kato ntagira inshuti, ku izo nari mfite nari maze kuzitakaza, kubera ko hari ingeso mbi zimwe bagenderagamo njye ntashakaga, biturutse kuri ya mateka. Mvuga nti sinzagira, ubwo niyandarika ntazabyara umwana utazi se, akazabaho mu buzima nk'ubwo nabayemo. Ikindi sinziyandarika kugira ngo abantu batazavuga ngo na mate na karande kari mu maraso ya nyina kamukurikiye. Ibyo rero nizo ntego nakomezanyije muri ubwo buzima. Nashoboraga kwinywera nkanasinda rwose, nkanywa umugi, nkayoba ubwenge bukangirika, ariko sinagiraga igitekerezo kinjyana mu kujya kukururana n'inkumi. Nyuma rero mbonye ko ndi njyenyine ngira isoni. Ndavuze umuntu nabaga muri sosiyete, sosiyete ndayitakaje kubera kutagira inshuti z'abakobwa. Kuko ubu nzakomeza kubaho gutya ndumwe, nabayeho mu buzima mama ntiyankunze, mama ntiyigeze ashaka no kugira ngo ntege neza amatwi yumve igitekerezo n'icyifuzo cyanjye. None koko nabo nari niboneye b'inshuti nabo ndabatakaje. Ndangije rero ntangira gushaka inshuti z'abakobwa. Inshuti ya mbere y'umukobwa nabonye narayiterese ngiye kugira ngo dukorane amakosa, dukorane ibyaha. Nibuka ko navutse muri izo nzira, ndabyihorera. Ntibyabaye rimwe, ntibyabaye gatatu n'abandi bakobwa, none bakagenda bamvuga ko ntaba muzima. Biza rero gusoza nyuma mbonye inshuti y'umukobwa noneho, kuko inkuru yari yamaze guhindu, yari yamaze kwamamara ko ntari muzima. Hanyuma ndavuga nti reka shaka inshuti y'umukobwa noneho yo rwose ntabwo hazongera kumvikana aya magambo. Ndagenda nshaka inzoga, ndazivanga, ikigage, urwagwa, primusi, mitsingi. Ndanje fata igipapuro ntekeramo urumogi ndanywa kugira ngo mbashe kwidoroga, nsinde cyane, nangirike kugira ngo mbashe gutinyuka umukobwa. Kuko iteka umutima wahoraga umbwira ngo iki kintu ntukagikore, nugikora uzabyara umwana utazi se, nawe azagira ibikomere nk'ibyo wagize, agira amateka mabi nk'ayo wagize. Ubwo rero icyo gihe nagira ngo nice uwo mutima, mpagarike iryo jwi ry'uwo mutima nama rihora yivuga riryo. Ndagenda kuko bisa naho binkundiye umukobwa, turavugana, tumaze gufata ishambure tugiye gukora ibyaha, Imana impamagara ntarabikora. Ikimpamagara rero yampamagaye muri aya magambo yarambwiye ngo iby'iyingoma, iby'iyingoma ntuzasambane. Njyewe nkagira ngo niba abasore b'inshuti zanjye babonye wenda afite umukobwa mwiza barashaka kumuntwara, nkajya ndunguruka amadirishya mburumpamagaye, ndebera mu myenge y'urugi mburumpamagaye, ijwi rirongera rirampamagara rimbwira nk'ubwa mbere, ubwa kabiri rirampamagara. Nyuma yaho nibwo nagiye kumva numva ikintu kizamutse mu gatuza no mu muhogo gishyushye, numva ndimo ndasepfura. Muri uko gusepfura rero mpita ntangira kugira ikintu, hazamo n'ikintu cy'ikiniga, amarira atangira kuza, amarira barisutse araza menshi. Nuko nta muntu nkubise, umukobwa nawe araho yari yamaze kwemera, yumva yuko gahunda ari gahunda, noneho arumirwa. Nyuma yaho rero nahise sohoka ngenda nirukanka, nari nyambaye, ndagenda mbwira umuntu wakijijwe
ibyo yambayeho ndamwaturira mubwira byose ndapfukama aransengera ndakizwa muri uko kusengera rero nkakizwa ndakizwa nyuma yaho nibwo natangiye kumva bya bikomere uko nagendaga numvaga ijambo ry'Imana rinyuze mu bapastoro mu babwiriza butumwa mu ndirimbo z'Imana nagiye numva ngenda nkira nkizwa n'ijambo ry'Imana nkizwa n'indirimbo numva ngeze ahantu rwose numva ndakize burundu kuki biranditse mu butumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Yohana igice cya mbere n'umurongo wa 12 kugeza kuri 13 ngo cyakora bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana abo ntibabyawe n'ubushake bw'umubiri ntibabyawe n'ubushake bw'amaraso ntibabyawe n'ubushake bw'umugabo ahubwo babyawe n'Imana iri jambo rikubiyemo ubuhamya bwanjye bwose navuze ubuhamya bw'ibintu byambayeho mu gutegeka kwa kabiri igice cya 23 n'umurongo wa kabiri haranditse ngo ikibyarwa n'ikinyendaro ntibakajye mu iteraniro ryabera kugeza ku buzukuru babo b'ibihe 10 urumva babaga baravutse batyo ntago babaga bafite uburenganzira bwo kwinjira mu nzu y'Imana bitwaga ibizira ariko Yohana aratubwiye ngo bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana bidaturutse ku masekuru bidaturutse ku miryango bidaturutse ku masanira abantu bagirana ahubwo ngo babyawe n'Imana urwandiko rwandikiwe abakorosayi igice cyawo cya kabiri umurongo wa 14 haranditswe ngo yadukuyeho rwa rwandiko rwaturegaga kuregwa mu ndimi z'amahanga ibyo twaregwaga byaraduhamaga twari kondane byaraduhamaga ibyo twaregwaga ariko ngo urwo rwandiko rwari ibyo birego yabidukuyeho ubu rero noneho ntitukitwa ibinyendaro ntabwo tukitwa ibibyarirano twitwa abana b'Imana ndi umwana w'Imana mbere nagendaga afite ipfunwe mu bantu numva nta bwisanzure fite numva ntewe isoni no kumwazwa naho navukiye ariko uyu munsi wa none siko bikimeze igituma rero mbahaye ubu buhamya ni ukugira ngo mwumve ahantu Imana ikura uburyo umuntu ashobora gukira ibikomere yatewe nabo bafitanye isano agaterwa n'inshuti yewe agaterwa n'imiryango ariko Imana ikamukiza ibyo bikomere Yesu yankijije ibyaha byanjye ankiza n'ibikomere natewe nayo mateka yose nanyuzemo wambaza utese cyangwa wakwibaza utese kutatubwiye kwatubwiye ko wangaga abagore ubu wari wagashaka umugore wigeze ugira umutima wo gukunda umuntu abantu b'igitsina gore ku buryo wageze igihe washaka umugore mugashyingirana nibyo bikomere byose wagize igisubizo cy'ukuri yego nashatse umugore rwose mu buryo bwemewe n'amategeko narindi mwivuga butumwa kuko nakoze ivuga butumwa igihe kingana n'imyaka 25 cy'ubushake cyangwa se volontaire reka mvuga umuhamagaro kuko kuvuga ubushake ntago byumvikana neza ndi mwivuga butumwa muri iki gihugu cy'u Rwanda nagiye mu ntara yo mu majyepfo mu karere ka Gisagara ndi kuvuga ubutumwa ntanga n'ubuhamya bw'aya mateka yose yambayeho kandi nahari ingoma bivugwa ko navukiye bikekwa nagiye yo ntanga ubuhamya ndani dekara ndavuga nti nimba hari umuntu wavutanye isano na papa dore mvuka ku mama witwa gutya ariko ntabwo nzi papa nimba hari umuntu wabura ahangaha mvuka ahangaha abantu ntabuze n'umuntu numwe widekarara ko hari icyo twaba dupfana ntihigeze yaboneka n'umuntu nzi ubwo rero ndavuga nti ntacyo nubwo ntawe ariko Yesu naramubonye kuko ndi murumuna wa Yesu Yesu akaba mukuru wanjye kuko abamwizeye bose izina rye
bakizera izina rya Yesu bahawe ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Ndaho rero mwivuga butumwa mu karere ka Gisagara. Mu mwaka w'igihumbi kimwe na magana cyenda na mirongo icyenda n'umunani, ubwo ni nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi. Icyo gihe ndi mwivugabutumwa nageze muri ako gace muri paruwase yitwa Save, aho muri ako karere ka Gisagara mvuga ubutumwa bwiza, ntanga ubuhamya za tuza kugera igihe cyo kujya kwakirwa nyine nk'abavugabutumwa twatumiwe. Noneho nza kuhabona umuntu w'umudamu nawe wahuye n'amateka y'ibikomere yatewe n'ibyamubayeho mu gihe cya Jenoside yakorewe Abatutsi. Noneho yanteze amatwi, nanjye nza kuza kumutega amatwi ndamwumva neza. Noneho numvise ibibazo byamubayeho, hanyuma ngira mu mutima wanjye amarangamutima ndavuga ni rero ibyakubayeho ihangane, komera, humura Imana warayimenye nayo irakuzi, komera. Icyo numva nakumarira mu bushobozi bwanjye buke yafite nkubereye musaza wawe, nzajya nkuba hafi uko nzajya mbona agatike, nzajya nzamubwire ni komera. Kuko icyo gihe nta telefone numva nari mfite kandi nawe ntayo yari afite. Bikomeza bityo rero bitangira ari ubuvandimwe muri ubwo buryo bwo kumuhumuriza ku byamubayeho, ku byo yaciyemo. Ndangije nyuma yaho biza gufata intera ndende urukundo rukomeye. Urwo rukundo ruragenda rugera ku rwego rwo kumubwira yuko aramutse anyemereye ko yazaba umufasha wanjye dushyingiwe mu buryo bwemewe n'amategeko. Uyu mufasha wanjye rero uyu munsi uri umufasha wanjye, icyo gihe yabyakiriye neza, hanyuma urukundo rurakomeza muri 98 rurakomeza. Hanyuma muri 98 mu kwezi kwa 11 ku itariki ya 24 tujya gukora amasezerano mu rwego rw'akarere k'abantu bari bagisezeranira mu byahoze byitwa amakomine. Ndagenda nyine ndasezerana ku itariki ya 9 z'ukwezi kwa mbere muri 99 dusezerana mu itorero mu buryo bwemewe n'itorero. Mfite certificat de mariage ya leta, mfite na certificat de mariage y'itorero. Kuki rero mfite umugore kandi narangaga abagore? Nuko iyo umuntu ari muri Kristo Yesu, ibya kera biba bishize, abahindutse mushyashya. Ubu rero ntabwo nkiri muri birya bya kera, ahubwo ndi mu bishyashya, ari byo kuba muri Kristo Yesu. Ubwo rero abanteze amatwi mwese aho muri hirya no hino ku isi, rwose ayo ni amateka. Bishoboka yuko hari makeya wenda ntagiye mvuga, ariko iby'ingenzi bikomeye ni ibyo ngibyo. Yesu rero mugezemo ikintu namubonyemo gikomeye kindi, mubona yarambereye umuryango. Ko nabonaga mu buzima bwanjye nta muryango, nkabona ntawunyumva, nkabona ntawuntega amatwi, nkabona ntawundeba, ariko Yesu mubona yaramboneye, yarambereye umuryango. Itorero rimbereye nk'umuryango. Itorero ni ababyeyi. Itorero harimo bashiki bacu, harimo barumuna bacu, harimo bakuru bacu, harimo n'umuryango mugari munini, kandi ntagarugarukira aho imbago z'u Rwanda zigarukira. Ni umuryango mugari ku isi yose, muri Aziya, i Burayi, muri Amerika, hirya no hino ku isi. Nawo ntabashije kuvuga abari muri Kristo Yesu, twese turi abavandimwe. Ubwo rero ndumva ngarukiye aha ngaha, nagize umugisha naranabyaye, mfite abana babiri, nkagira n'abandi batatu ndera. Hari abandi bandi bitabye Imana bamaze kuvuka, hari n'inda zagiye zivamo.
kandi zavuyemo zabaramaze kuremwa ari abantu bagaragara na za ekografi zerekana ko ari abantu bakuru ari bagiye bapfa bavuka kubera ikijyanye n'ubuzima madamu yagiye agira butameze neza bw'uburwayi bukomeye bw'ama diabete ariko kubw'ibyo Imana yaturokoreye abana babiri bariho tukagira nabo batatu turera ubwo rero nabo banangira kandi numva tubishimiye kuba tubafite ntabwo ari ukubera ko dutunze ibya mirenge ku ntenyo ahubwo ni ukubera ko Imana yaduhaye mu mitima yacu gutega amatwi abandi nta bya mirenge dufite ariko Yesu tumwiringiye nk'umutunzi ukomeye w'imbabazi n'impuhwe n'ubuntu reka rero se n'umuhiniraha kandi njya guhinira ahangaha ndashimira abantumiye abayobozi Imana ibahereze umugisha Imana ikomeze kubitaho kandi Imana ikomeze kubagirira neza reka senge Imana Mana data wa twese udukunda mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti turi imbere yawe turagushimira ko waduhamagaye mu mazina yacu warampamagaye njyewe ndabyihamiriza wampamagaye inshuro nyinshi umuririmbyi yaravuze ngo natinze cyane kwitaba Yesu wampamagaraga ariko icyatumye ukancungura ukankiza sinkizi ariko ndagushimira cyane ko wampamagaye mu mazina yanjye wabwiye Yeremiya ngo nakumenye ntarakurema mu nda ya nyoko kandi nakwejeje utari wavuka ngushyiraho kuba umuhanuzi uhanurira amahanga urakoze Mana ndagushima igihe wahamagaraga umwana mutoya witwaga Samweli yatinze kumenya yuko ari wowe umuhamagara ariko nyuma yahaza kumenya yuko ari wowe wamuhamagare ndagushimira ko wankijije ibikomere natewe nayo mateka yose nagiye nyuramo ndagushimira ko naringizwe n'urwango rushingiye ku bikomere ariko none wampaye gukunda nangaga mama nkanga n'abagore bose ariko ubu wampaye gukunda kandi mama naramubariye n'ubwo atakiriho kandi n'abantu bose muri rusange numva mbakunze urakoze Mana ijambo ryarambwira ngo udakunda nazi Imana kuko Imana ari urukundo ngaho tanga umugisha ku bantu bose bakumvise ariko umugisha cyane cyane nabasabira n'umugisha wo kukumenya urakoze ndagushimye izina ryawe ni ryubahwe bwami bwawe nibuze mu izina rya Kristo Yesu amen.